twatuje tukabiganira. Please. Bibo bwa mbere mu bwa nyuma nongera kugusobanura kuri kino kintu. Ubuzima wahisemo genda ububemo, nabo wahisemo mu bubanemo. Nanjye mfite ubuzima bwanjye nahisemo ngomba kubamo, nkabubanamo n'uwo nkunda kandi nawe unkunda. Please. Daan. Bitte. Iwan neza. Namwebwe se. Sana twino. Umunaniro n'ubute n'iki? Yose. Abana nawe akazi kamereye nabi. Ndimo ndareba muri amasezerano y'abapangayi. Harimo amategeko n'amwe asobanutse neza nshaka kuko itesha mutwe rye barapangaye rirandambiye pe. Urabona hari icyo biri buhindure se rwose? Ya, biragenda. Gusa njyewe mfite ikibazo. Reba rinete wazishyize mu mutwe. Iyo mashini izakwica amaso buri munota nsangaho. Muri cyane hari ibyo ntarebaga neza n'ubundi byasinze ko nza nkahingiriza gutya. Ubundi kuko zishimye ntabwo hari ibyo ntari kuzuba. Wowe niweho wiyumva rwose nawe wumvise hari igihinduka ku maso washaka igisubizo. Rero Dani, ndashaka kubaza hari ibintu bimaze iminsi byarambereye ijisho. Bite byawe na Brenda amaze iminsi aza hano. Brenda afite amarira, Brenda afite agahinda, ararira nkabura uburyo kindi bumunsi. Acyazamuze. Oya shano. Nukuri ibintu byawe bisekeje biba binacangaye. Niko bigomba kumera. Muri ubuzima uzacanga abantu kwikomereza. Aha, ubwo Rwanda rwose bimaze. Ariko rero ndabona turi kuganira sinema byacanze. Gute se? Byacanze. Bwa nabimbazaga nubwo twari turimo mu kazi ntacyo kugusubiza. Kubera iki? Ntabwo umukunda se? Bosi wanyu na bosi cyane. Merci. Ni babiri. Arira nkabura uburyo kindi bumunsi. Acyazamuze. Habaye iki? Mbwira ngo aracyaza. Brenda? Niki kuza se? Musaba agenzwa n'iki? Agenzwa nawe. None se ubundi yagenzwaga n'iki hano? Icyamuze. Mwana wanjye ko nzi neza yuko utajya kugira umutima mubi. Byaje gute? None se ku buryo Brenda zangaho we ntumenye yuko ahari byaje? Ntabwo mukivugana. Byagenze habaye iki? Hagati yawe na Brenda habaye iki? Uraje ugiye kumbera nk'abasore biki? Urahinduranye. Oya mana agaruka ubunese. None Brenda mwapfuye iki? Aretse kuza kana cyakunda ntakuze. Nisibye yakoze byose. Ubusobanuro bwa Brenda burumvikana ndetse cyane. Kandi kamubwire da. Urukundo rurababarira. Uranyumva neza? Urukundo rurihangana. Nisimangiye nyine yambabariye akananyanga. Dani Brenda aragukunda.
kandi Brenda n'umwana nzi sibyo n'umwana nzi kuva ari mutoya kugeza ubu Brenda nta bucakura agira Brenda nta buraragira Sima gushika kukivuga ko nta bucakura ntabwo n'umupira gusa kugenda akamara igihe kimwe kuriya nta muntu yabwiye nta n'uwo bavugana nta n'uwigeze abwira yuko byibuze atari bashobora kuboneka nkamutegereza igihe kimwe akora byose nkaho urubyina n'izindi byose urayibonye uganira nawe ubona ko yaje namaze gushaka ngo banjye bivuga nsimangiye nayo gukomeza nkamutegereza igihe cyose ntazi ahari ntazi wowe umaze gushaka undi ubu ufite undi mukobwa Usa nakugira inama ukayumva basigaye kurikiza Yes ni babiri none se bose bakubwiye ko ukunda cyane nabuze n'amahitamo ari no biriseriye none se nta ubona ugukunda cyane kurenza undi mbese mbona wankunda kimwe nanjye ubwanjye biranshanze si oya ariko ngenda wumva rwose ntiwaburamo umuntu umwe ubona ko wenda ari mwiza cyangwa dukurikije mu rugo wenda iwanyu bakunda abantu bameze bate ukarebera hagati muri abo bantu babiri ibintu byo mu rugo byo wenda mu rugo biborera ngiye uwo nkunda nibo nabo bazahitamo abo mu rugo bo nta kibazo ntose nta n'ugira amarangamutima basi arenze undi ukavuga ati wenda uriya mukunda cyane kurusha uri Usa nakugira inama ukayumva basigaye kurikiza reka n'umusore kimwe ndashaka yuko utega amatwi ndabigusabye ushobora gutanga amahirwe ushobora gutanga amahirwe ameze gutuma Daan ubu wowe nukosa abantu bazahita bakuzana ese mara ikibazo amahirwe yandi ndi butange yahe ngiye ndongera kuba umwanya mu Brenda bigende gutara undi mukobwa tukundana namba twamaze kujyana nese nima Brenda amahirwe abubaka karuka ubundi ndabura n'abana ngiye gukora mu byo byamawe kujya kumubaza na Brenda rwose kana cyane uwo turi kumwe kankunda nanjye ndamukunda nta kibazo ufitanye nawe nta kibazo ufitanye nta n'ikibazo mbona twagirana twese turakundana rero amahirwe nagize yo kongera kujya mu rugo ntabwo nakubwira ko mfashe gusa hejuru yo kujya mu gutega amatwi umushinga wawe ese ngo ni umumarayika nakosa se nawe uzahita umureka igipimo cy'urukundo gifite mbese ari ubwo wigeze nzi ukuri gisa ariko gusigaye ntabwo gukora ibintu bitari byo gusa turi kumwe tubona umugabo wibeshya kumva ndi uva mu gitobotse ubundi avomera mu gitobotse numva wabitekereza ugatekereza kwigenga ugatekereza iminsi ugatekereza ibintu mwaciyemo ugatekereza ubupfura bwe ugatekereza ubwitonzi bwe ugatekereza ukavuga ati wenda uriya mukunda cyane kurusha uri arankurura cyane mbese nkumva ko ankurura nshingiye kuki
nibyo bagukorera bose. Reba wenda arasohoka nawe ndaranguriye wenda ndamwishimira mbese iyo turi kumwe nyine nkumva birandenze ariko iyo turi kumwe aba ari uburyo bwo nyine ndamukunda ariko mba numva biraho muri wowe ubyumva. Bibaze ko bose noneho bananyitaho cyane bose banyitaho kimwe bose baranspoilinga kumva keya ni zimwe mbese so ubona ari ubwo baziranye ntabwo ushobora kuba bataziranye ariko ntabwo baziranye ko nyine ni gusapurayinga nta bindi rero ari n'amafaranga bose barayafite ntabwo bose nabimenya. nabonye umudasi nafunguye neza n'ishami yari hepfo. Se nabivuga gusa urumva umusaza yaragerageje nubwo wenda atakiriho yabikurikirana ariko yari yakoze akazi gakomeye hahindutse byinshi nawe warahindutse ugahita ntabwo ari cyane warahindutse ahubwo ibintu byose byabaye bishya rwose. ntabwo ari cyane wenda nuko twari tumaze igihe tutabonana ariko urebye nta bya cyane Yahindutse byinshi. anyways none ngo bimeze bite gake gute gake se abantu barahindutse nasanze abantu barahindutse kubona na boyfriend wanjye yarahindutse. hinduka gute kubera kesi yabaye bwashize se ntabwo mwabisoje se Nisomeza utegura uti ngo byakoresha uburyo riba ryaranyishe byo ndabimenyereye. Nyese kuba ucanye televiziyo na mashini uba uri kureba icyo ukareba ikindi nzura kureba icuma byakamuze udakora ntabwo iri kwangirika kereka ahubwo niba umbwira yuko umuriro uri bushira naho yo hariya nta kintu iriho. twari tunyuze hano rero kugira ngo tugusuhuze mwari muhanyuze nyine nari nyuze hano twari tuvuye kuri ya sample noneho ndi kumwe nawe mwari mwajyanye ngo twayisoje ngo twari bafite gashuri byinshi dufite girlfriend wiseka kuri guseka kandi ariho binduza. okay biri fani nyine guseka ntabwo ari uko wenda njishimiye cyangwa bimeze gute ahubwo ndatunguwe kubera ko nzi ko umuvandimwe wanjye ntashara afite tu ahubwo birantunguye niwe wa mbere mbyumva. none se yanditse I don't know gusa ahari ni ukubera ko we na mama zigiye mutabonana kandi yarababaye abaye ari nanjye nababaye ko kumva amashuri y'umuntu adisappearinga like gutyo gusa muvuze ute ntako nta SMS for 2 years kuzamura imyaka 2 kuzamuka ni imyaka myinshi abantu batabonana so wenda ukubona yabaye shocked birimo binasanzwe ariko
hari wenda yarajokinga wenda muzaganira abihindure. buriya se byiza ko nabonye igiserura. Hari waramwibagiwe ariko uramuzi, uzi uko ateye, uzi uko ikintu uzi cyo nyine nuko atabeshya, ariko kesi yawe nawe birashoboka ko yakubeshya kugira ngo rero wenda reaction zawe umuntu wamubabaje azakubwira nuko bameze neza akatugiseruye. Reka byizere ntabwo nabasha kumva ko yabona ubwaje ntabwo byakunda. Nyine narengeze hano twari tuvuye kuri ya sambu noneho nari kumwe nawe. Mwari mwajyanye? Uyu mwana se niwe ko nta muntu yitwa Daniela. Yitwa Daniela. Turakora mu kazi. Gusa ndebye icyo navuze ushaka kuvuga. Okay. Sinda kuvuga amazina kandi ari mu makosa uwo muvuga. oya ugomba kuyivuga. Ni munsiga. Okay. Yitwa Daniela. Turakora mu kazi ariko ni inshuti yanjye. Ndamukunda. Uramukunda? Ni byiza. Nishimiye kumwakira. Urakunda gushyize wowe. Twatunyuze hano. Ushobora kuba umukunda kandi gukunda nta cyaha kibirimo. Uramukunda nyine. No kuba umukunda niyo mpamvu uje kumwereka iwanyu. Daniela iwanyu ni Kanombe. Sinzi gusa ikintu njye nakubwira, inama nakugira inshuti yanjye, ugenda ushake uko muri bugani wicare, you guys kurwana, gutongana, kugira gute mu rukundo ibintu bisanzwe. Urabona ko njye atari n'ibintu byanjye bya cyane, ariko icyo nemera cyo nuko abantu baganiriye ibintu byose bikemuka. So umuvandimwe wanjye ikosa wakoze nawe yarikora, ni umusitiri Kanombe. Papa yitwa Gute, mama yitwa Fred. Mukabi. Papa yitwa Fred, mama yitwa Mugabe. Fred Mukabi. Hanyuma mama se kutamuvuze kandi yishimiye kukwakira. Nawe nishimiye kuba. Yego mama. nyine mwana ntabwo nyine twari tunyuze hano kugira ngo mwamwereke, ntabwo nari nje kumukwereka nyine muri ba buryo bundi, ntabwo wenda nzakubwira n'ibindi ndazi. Ndagukunda cyakora mwana wanjye. Ibyo bisobanuro hari ibyo nagusabye? Urumva ukuntu ugira ibisobanuro ni byiza, ndakwishimiye sibyo? Yego wumve ko hano ari iwanyu sibyo? N'ikindi gihe nubwo mwaba mutari kumwe wakwizana nta kibazo. Daan koko nese ntuzweretse mu rugo nyine asangeze. Ntabwo iki ari cyo gihe cyo kumwerekana mu buryo ushatse kubifatamo. Ariko nta buryo nshatse kubifatamo. Urabizi yuko inshuti yawe ni inshuti yanjye sibyo se? Ntabwo nyine nshaka nyine kuzamuzana mu buryo sibyo? Byavuze nibyo. Murashimishije. Naguhaye karibu radi. Dani ntabwo wamwishima. Dani na Daniel. Wow. Nabishimiye cyane. Still, sa muzaganiriza azaza. So
nicaza tukaganira Yeah. ubu twakimenyeye rwose dukeneye time yo kubiganira Numva aricyo cyabafasha. Ikindi ndaza nanjye kugerageza menye ibyo gukora umusaruro wa mbere mbyumvanye hanyuma kumwe nanza gusa tumushake muganire niba mwaratunganye mukarwana mukagira uti that's okay ariko mufite cyane uti kagari. nibazaga ko wenda washakisha ukuntu wakira umuntu se wowe amuzanye umuntu uricaye nta kintu wamurebera twagira ngo mbanze tuharebe nzafata ubutaha ntabwo biri bugende uvuga uti noneho waba watanu nzaza nyine nzagaruka uzagaruka uzubifate n'abasura birambuye okay uzaza kudusura wari uje kuhareba gusa okay Imana nyine reka dusubire mu kazi amasaha yo gusubira mu kazi yageze reka nta kibazo urakoze kandi kunzanira umushyitsi Imana arakoze ugende neza ntabwo turasubira sawa Shema, hi. Hi, Shema. Okay. Basi reka musubire. Sibyo? Izana. Fernando solo. Bro, nazo uburenganzi. Ntabwo ko ukazi ukapara akazi kenshi. Ntabwo kandi ikindi ntabyo kenshi. Ntabwo ni plank mwana mwapanze kugira ngo muhorere namwe. No. Like wifashe ngo harya nguve narimberegeje girlfriend. Warekeje girlfriend? Yeah, it's my girlfriend, bro. Your girlfriend? Warekeje girlfriend wawe? Narindi muri office with your girlfriend. So, nyine tuma be making a sense to me. Nyine narimberegeje shira. So shira warimo double. Urangije gukina na mere umubeshye bitagize. Girlfriend wawe ntabwo nari kumwe nawe. Kera ntabwo turi muri office. Yaje kundeba ambwira ukuntu mberanye nabi and then bura yahavuye itaza murazana hano. Yeah, bro. Ntabwo yari keza. What? Yeah. Ntabwo yari keza. Okay, so bivuze ko nizo ubundi kuzima. ntakiri bro wawe like ku buryo ukiri umushyitsi ubona ko atari ngombwa ko naba mpari plus kugeza ubwo ugira girlfriend ukaza ukamwereka mere kumva ko njye nta kibazo kuba ndahari as your brother, right? Simana ahantu hose uba ufite amatiku. No, like ntabwo ari amatiku ahubwo ni realite nyine ibi cause njyewe ibyo mperuka nuko nzi ko muri famille kuvana papa gihari nta kintu na kimwe hano mwinzu cyakorekaga cyangwa umuntu ahinjiye famille yose idahari and Shema, Gute ugarura ibintu bya papa mu buryo nk'ubwo. no nuko nyine rero njye ntaba numva
Okay, it's okay. Gusa icyo nakubwiraho ni uko nanze kuba nagukura mu kazi bitewe n'uko kuri kampani yawe hari akazi kenshi hanyuma and ikindi ni ntabwo byari important. Ntabwo byari important gute like ku buryo umenyana n'umuntu mukaza kumwerekana mbere ndahari ntabwo byari important. Kuri buhari ni uko kuba twaje ahangaha ntabwo ari ibintu by'official. Yes, nari mvuye ku isambu with my girlfriend. Wait. None se bivuze ngo umuntu wese muhuye tukajya kumuratira ibyo dutunze muri company like handi nyine gute? Cause niba byumvise neza girlfriend wawe and then mwagiye mujya ku masambu humwereka ibyo agomba kumanaginga as who? No. Mbamubwire kamusobanurira. Nandi kumwe na gafra. Tuvuye isambu. Like nyine ndikubaza yagiye ku isambu gute? Ubundi okay. Mbere ko tujya hose. Uwo girlfriend wawe ni kuryo umara nawe igihe nkaba ntamuzi. Ntarigera mubona nta namwe muzi. Nze mukubwire cyangwa musobanurire icyatsi. No, kumusobanura n'ubundi ntabwo ugeze numira mwakoze ibirori mwenyine, that's okay. I'm fine, nanjye ndi ku njugu nirira okay ibyo birahagije. Who's that girlfriend of yours? Ni muntu ki ni mumara igihe kingana. Umuvandimwe wawe mfite kumenya. Ejo batazavakana gutera icyuma ntazo gutera icyuma cyangwa bakakuroba. Okay. Ni umukozi umukobwa hariya kuri kampani yanjye. What? Ni umukozi kuri kampani. So kuko mu nshingano ze harimo na hariya musambu zirambuto nshyashya kuba nazo yabasha kuba yazishakira kugira ngo mu gihe zaba zamaze kwera hazabe hari abakasitoma babasha kuba bahita bazikora byose. So rero twavuyeyo duca hano hafi yo mu rugo tuba ntabwo yagenda atabanjije guca imbere ndababona. Wait. Umukozi muri kampani yawe yaba afite izina kuko aho mperukira aba staff bawe abenshi ni abasore n'abagabo n'aba mama. Umuntu mpazi none ko ikambi ha uboni. She called Daniel. Daniel nzi cyangwa n'undi mu Daniel? Yeah, Daniel House. King marketing. Yes. Right? Yes. So urumva rero zirambuto nshyashya twateye hariya ku isambu. Shema, nsigaye mba ndi kuvugana nawe ugahaguruka gutyo gusa ukagenda.